Nyuma ko kandi ndagarutse muri cya kiganiro amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu ndagarutse kubera ko hari abantu ntashyize mu kiganiro cya kare kandi n'abantu rwose b'ingirakamaro ariko kandi hakaba hari ubutumwa ashaka kubaha uyu munsi ngo nawe waba nk'uyu mukecuru hari umukecuru rwose wanyandikiye message iteye ubwuzu yavuze ngo ku myaka mfite nanjye nemeye kugurisha ingutiya yanjye reka nsome ubutumwa bw'uwo mukecuru mu byumve neza abanyarwanda mbabwira kandi ubutumwa mfite bw'abantu hano nk'uko nabisomye kare benshi bari muri Afrika ndetse by'umwihariko harimo abantu bari mu Rwanda akaba ari n'umuntu uri i Burundi wambwiye uti nanjye rwose ndumva ngomba kugira icyo ntanze reka mpere ku butumwa bw'uyu muvandimwe rero nkuko yabivuze nababwiye ko amashimwe ngomba kuyatanga kandi nkorera ibintu mu mucyo kuko nibyo niyemeje aravuga ngo mako ngo kuko udaryama nta kiganiro ndakora cy'amasaha abiri ntacyo ndibuka neza ko hari experience mfite hari umunsi twiye tumara amasaha icyenda ku mutware twavuye muri zo mutwongera tumara andi masaha ageze kuri ane twamaze amasaha atanu ubwo rero ndumva ko ntabwo ari ibintu bintwara umwanya munini cyane iyo ndasaba umuntu ngo aze kubinkorera cyangwa se uburyo ntabwo uburyo ndinda kubutegereza cyane ndumva hari abandi bicara bakamara nk'amasaha atatu bari kuvuga ibintu bidafite 12 niba nshobora gufata iminota 15 15 20 23 ku munsi n'isaha imwe ndumva rero ibyo ntabwo byaba urwitwazo mwumve ko ibyo nkora kandi mbikora nishimye kuko nibyo niyemeje reka ndebe kuri uyu muvandimwe rero muvandimwe
rwose muvandimwe yanditse message n'ufite code 8125070KN. Reka nsome ubutumwa bw'uyu muntu. Mwumve namwe. Yagize ati message ya mbere ndahamya ko niba nayisibye simbizi ariko ashobora kuba yayisibye ariko ibyo nababwiye yari yabyanditse yagize ati message ya kabiri yagize ati hano nkunda kubura connection cyangwa MG uramutse umbuze wamenya ko ariyo mpamvu ariko nzakora ibishoboka komera turi kumwe ibyo wavuze nukuri ubona ko Maître Gashabana ariwe baha kunganira ahari menshi cyabindi navuze bya go fund ni wa muntu n'unza avuze ati nange mfite imyaka 52 ariko ngo narukotse ubwicanyi bw'abahutu bwicanyi bwatsimbatsimbaga abatutsi ati naraburokotse ati n'ubu kandi ibyo mbona rwose nta kigenda nange nifatanyije namwe mu rugamba ati ndangira uburyo nakoramo ibi bintu nkabafasha noneho rero message ya kabiri ati ibyo wavuze ni ukuri ubona ko Maître Gashabana mwumva ukuntu abantu bazi kureba ariwe baha kunganira ahari menshi n'uburyo FPL ikora ngo abari hanze bayishyigikire ibi rwose ndabyemera batabishaka kuko uwibye igitoki atunganirwa na Gashabana cyangwa uwakubise daso umusirikare ushaka divorce nuko nta bihumbi birimo mucane ku maso nk'uyu muntu rwose acanye ku maso ndababwiza ukuri ko ubutumwa bwe bwanyubatse cyane uyu rero akaba ari uwo mubyeyi uri mu Rwanda ubundi butumwa ni umuntu ufite code 7275077GB kanze ndebe mbahereza ubutumwa bwanyu kuko ibi ni ibintu ngomba gukora rwose ntabwo ari ibintu ngomba kujya nkweraho uruho rw'amazi ndekanze nshake ubutumwa bwe mubwumve nawe ari muri Afrika aragira ati okay bite mako mukomere cyane jewe ndi umunyarwanda yifuza impinduka kandi numva urwo rugamba urushoboye kubw'ibyo rero uzadushakire abantu tuzajya ducishaho inkunga uko yaba ingana kose ntiyabura icyo ifasha ku bantu bari i Burundi kuko kariya gatsiko ntawutakwifuza ko kavanwaho izina nitwa ubwo nakwise 7275070GB sawa mukomere ku rugamba urumva uyu nawe ni umuvandimwe uri Burundi ariko aravuga ati natwe hari icyo twakora muvandimwe rero uburyo twakiramo amafaranga ntabwo dufata umuntu n'uyu ngo niwe uhoraho no haba hari uburyo amafaranga ahubwiye nti ohereza kuri iyi nimero iyo nimero ejo kansaba tohereza nta muntu nyirizina nshobora kubereka keretse jyewe mako ahubwo ni jyewe ushobora kubuzwa nkavuga ni amafaranga ya transfer hariya mu gihe nshobora kwerekana abantu kuri ubwo buryo muzi tubari abantu bakora bashobora kurimbura abantu bakabamara cyangwa guturakinga ya nimero kuko ihoraho ariko igihe cyose uzajya ubona amafaranga yatanze aho nakubwiye akagenda akahagera nutinda ugiye uzajya uba witeguye uzajya umbwira ati nditeguye kuko ntabwo nagweze iyo nimero ngo imara amasaha 22 numara kuyitegura ukambwira ati nibyo nditeguye mpereza ya nimero mbita ku kanya ngira ku buryo ushobora kuyishaka mu yindi minota ukayibura kandi amafaranga yawe yagiye wabonye ko babyakiriye ubwo ni uburyo rero twize kuko tuzi ko bari abantu bakora nongere kandi nshime rwose umuntu nise 7275073 ZTCH we yamaze kohereza amafaranga kuri Cash App abo kuri Cash App rwose mwihangane kuko siyo Cash App kuri PayPal ntegeje ko PayPal banyohereza indi karita cyashya kugira ngo mbe natangira gukusanya amafaranga kuko hari harimo akabazo ariko naragakemuye ejo navuganye na PayPal byarakemutse
ndumva rero nta kibazo rwose umuntu mushimire rwose yavuze ati nange dore inkunga yanjye nayibonye ko yaje ubwo yumve ko mushimire byimaze rwose kana nabivuze muri comment no bwa mbere nanze comment undi muganiro nkora nabuze rimufashe tumushimire kuko inkunga yamaze kongeraho undi muntu rero nababwiye kare ni umuntu uri muri Iowa umuntu ufite code 8815 64A nawe yavuze ati je usibye no guterera gusa rimwe nzaterera buri kwezi ni kandi udushakire n'uburyo bwo guterera guverinoma kuko nifuza kubatera umva ko umuntu afite igikorwa cyiza hakaba na wa muntu uri mu Rwanda nawe nashimiye kare mu kiganiro cyatambutse avuga ko nubwo byagenda gute nawe afite ibihumbi 50 byo gutwerera ati kabone nubwo utanyizera ariko jyewe rwose ndi muri urugamba ndabyiteguye ati rwose utore twizere abavandimwe rero muri iki gikorwa ntabwo byoroshye turi guhangana n'agatsiko gafite ubugome gashoramo amafaranga yo gutunga abaturage ariko kavuga ati bari abantu tubacikeje nko nabibabwiye kare byose tugomba kubikora n'ubwitonzi inzira nayibabwira uburyo bwa transfer nababwiye umaze kwitegura nkakubwira nti rero nguhaye igihe kitarenze isaha ndawohereza amafaranga ugomba kuyohereza kuri iyo karita kuko ushobora kuza kuyohereza mu nyuma ugasanga ya karita ntihari wa muntu ukamushaka ukamubura kuko tuba tugomba natwe tuba tuzi ishyamba dukiniramo irya ribyo ariko mujye mwumva ko ubutumwa bwanyu bwose ndabwakira kandi nkabwakirana ubwuzu kuko iki ni cyo kintu twari twarabuze kuko bisanzwe rero nababwiye ko hari ikindi kiganiro nshobora gukora publicity akakanya ikiganiro nise ngo nabo barababaye ndagitangira muri iki cyumweru rutangira ejo ndabakangura kugira ngo abantu mubona ko hari ibintu bitagenda neza aho ngaho iwanyu kandi mukaba nta buruvugiro mufite mushobora kujya munyohereza ayo makuru uwayatanze mfite uburyo bw'ibanga nkoresha kuri iby'inkunga ni nabwo buryo ngomba kujya nkoresha kuri ba bantu batanze amakuru aho bitagenda akarengane abantu barenganywa mujye munyohereza ayo makuru nzajye nyatambutsa muri nabo barababaye kugira ngo tubigaragaze nk'urugero ejo bundi mwabonye abaturage bo kuryankana ariya mu Bugarama ku muhanda werekeza i Burundi umanutse usa n'ugana ku kibangira hakurya ariya kuryankana mwabonye ko abaturage baho rwose bimwe uburenganzira bw'ubutaka iriya ni gahunda rero ya leta y'agatsiko yo gusunika abantu ngo bavane mu butaka ubundi muzajye mugaruka mu kodesha byabibabaje mugihe batari guha abaturage ibyangombwa by'ubutaka ejo hakaza kubaka abandi bantu bazanye amazi yo gukodesha bo bagahabwa ibyangombwa abaturage rero bakame bacane ku maso ntabwo tugomba gukomeza kuba muri iyi mikino ibi nibyo byatumye mako mpaguruka mwabonye uko bimuye abantu bakangonda biriya ni uburyo bwo kubavana mu butaka kuko iyo umuntu afite ubutaka aba ari landlord ni umwami w'ubutaka icyo bisobanura umwami w'ubutaka nyir'ubutaka nubwo ngo ubwo bushobozi bagiye kubukuvanaho bo babyishyireho ndabinginze ngo mukanure ku maso murebe hari ibirometero kare mwumvise bigera niba ari ku 300 bagiye kuvana mu majyaruguru niba ahagana ku ishyamba rya Gishwati ngo habe ahingarye barababeshya buriya ni ubutaka bugomba guhabwa abandi bantu bahari bakimurwa bakavanamo ndahamya ko bavuze ko bikora mu masegiteri 3 mu makomini 3 sinibuka neza ibi bintu abantu niba bihagurukire kuko akagatsi k'icyako nuko bavanaho ubutaka ubundi mugasigara mukodesha mu byahoze ari ibyanyu muri makiro nk'uko nabibabwiye ntabwo nzajya batindira muri iki kiganiro mba ngira ngo nshyire ibintu ku mucyo umuntu naba ntavuze aze kunyandikira aze kubyumva wa muvandimwe ugeze kumpamagara n'undi mu kiganiro cya mu gitondo amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu yongeye kumpamagara yihangane kubera ko nabonye nta WhatsApp afite aze kwihangana unyandikire message muvandimwe kugira ngo mbe nashaka uburyo navugana nawe kuko n'ubundi mukanya umpamagaye ndi mu kiganiro ku isi n'ijuru ubwo ndumva ubutumwa bwanyu nambutambukije ntabwo nanze kuguhamagara iyo ukize kufite WhatsApp byari kunyorohera ariko nasanze nta WhatsApp mfite kandi ntabwo nkunze gukoresha telefone yanjye mpamagara direct mu Rwanda ariko ni we nibigukundira uze kongera umpamagare wenda se hari igihe naza kugira amahirwe telefone yawe nkayifata cyangwa se wandike message murakoze mugira amahoro y'Imana yari umukunzi wanyu mako namurikaga ndarangije abo ntashimiye naba nibagiwe mumbabarire
kandi ba bantu n'ubundi mpora nkangurira ko bashobora kugira ikintu bakora nibagikore igihe niki mwumvise ko twugarijwe ubundi natwe tuve mu kintu cyo kudushyira munsi y'ubwoba bagifite ubwoba muvemo rwose mugira ikintu mukora kugira ngo tubone uburenganzira busesuye murakoze mugira amahoro Imana yari umukunzi wanyu mako tuzongera n'ubundi nakagaruka ejo turi kumwe cyangwa mbonye andi makuru nshobora kubagezaho mu masaha ari imbere bye.